Nkotanyi we, Nkotanyi we, mureke njye nivugira Inkotanyi. Mwe mwarwaniye u Rwanda rwatubyaye, mu Rwanda mu bihe bikomeye cyane, ibigori bibafasha kuba abakomeye, murwanya mutsinda abahetse byeri. Mbese Nkotanyi, imvura y'urubura nimwayugama, amahwa ababera amababi. Inkotanyi, mukotanira urwatubyaye none rurakibaruka, natwe tuzarurwana mpaka. Twese tuzaba imfura ku mutima mpaka, uru Rwanda tururwanire mpaka, abarurwanye tubahashye mpaka, byose tuzabikora mpaka kandi tuzabikora nta mupaka. Mwungeri we, mwungeri we, mbese mwungeri wowe, igihe ibisahiranda byari biyagaye impinga, imiri n'imihoro ku muhigo bihiga b'u Rwanda, wabaye umwungeri mwiza urwanya amarorerwa, wanga agasuzuguro, nanjye namye nkazira bya nyabyo, mwungeri w'u Rwanda, Mwungeri we dutatseho ibyiza, wagaragaje ubupfura burenze ubundi, wanga umugayo mu rwatubyaye, rutanga isomo iyi mahanga, wamagana weruye ba rusahiranda mu Rwanda, utura u Rwanda ruranda impande n'impande, mwungeri we. Mbese mwungeri, Uwakuvuga ntiyasoza, yasagwa n'isesengura. Ngewe ubwanjye sinkusezeye, ahubwo mbaye nsubitse, kuko ndimo nsigana nsenga nsaba iyamanze kudasubira inyuma mu nganzo, bikambera intandaro y'ubusaza n'ubusazi. Nyita umusore usiga udasigana n'umutima, umusore wo ku isumo y'isoko yuje ubwenge n'ubupfura kuri Kibugura Polytechnique. Ni ngewe data yise Kwizera ngo nzizere Imana, nyita na Samweli ngo nzakore nk'umukurambere uvugwa muri Bibiliya Yera, nzamure u Rwanda mu yaruhanze. Ndabakunda cyane.